ubundi Kigali Kigali aba abenshi bavuga batazi asiye noro genda ushaka kugenda so kugenda naho kanye rwose rugo rwananiye umuntu umugabo arahukana kubera nago bibaho bana mugabo ahukana none nakoze amakosa yakamigira eca muraho nitwa Vestine cyangwa se Agnes bazani ya makuru meza abakunzi bacu bari hanze ya Afrika mwari muzi ko mushobora gukomeza kureba filme zacu kuri YouTube channel yacu yitwa Zacu Entertainment zose ziri kandi zuzuye hanyuma rero mwebwe muri hano muri Afrika hani Kigali mu Rwanda kandi hose murakomeza kudukurikira kuri Canal Plus channel yacu ya 38 Zacu TV hanyuma mudushyikire muduha comment share and subscribe murakoze turabakunda cyane.